Bite inshuti zanjye? Nizere neza ko meze neza nkuko mpora mbibifuriza. Ni ukuri mbifuriza ibyiza, mbifuriza amahoro n'imigisha myinshi ituruka ku Mana. So uyu munsi tugiye kuganira ukuntu wamenya inshuti nyanshuti. Inshuti nyanshuti ni ya yindi niyo uri mu kigeragezo kimwe cya hatari, cyagukubise, cyakudishye bya hatari, akavuga ati: "Nunyirukana nzagaruka." Ni wa wundi ukuba hafi mu marira, ni umwe ukuba hafi byakuyobeye, ni umwe ukuba hafi wumva ko ebana isi yose yakwiyirundiyeho, ni umwe ukuba hafi mu kintu icyo ari cyo cyose. Waba wishimye muri kumwe, waba ubabaye muri kumwe, waba mbega sinzi. Ariko wa wundi uza ari uko ibyawe byose ari ebana ari ubuki, ubu mugendere kure. Gendera kure abantu baza ari uko ibyawe bimeze neza. Ariko wa wundi ukunambaho, yange ry'ijambo nashakaga, ukunambaho ku kigeragezo, mu marira, mu mvura, muri neige, mu miyaga imwe igukubita hirya no hino, ariko akakubwira ati: "Komera mwene data, turi kumwe." Akakuba hafi mu kintu icyo ari cyo cyose, apana uguhamagara ari uko ibyawe byose birimo ebana. Abo bantu bagendere kure, niho umenyera inshuti iyo ariyo. Emera Imana ikunyuze mu kigeragezo, niho uzamenya inshuti nyanshuti iyo ariyo. Imana yaranyigishije nuko iyo ku Mana ntujya ugira diporome, ariko ubundi Imana yaranyigishije kwera. Hari abantu benshi numvaga ko ari izo nshuti zanjye, eba numvaga ko nyine tukaba turi kumwe, tukaba ebana, ariko Imana inkubita mu kigeragezo kimwe cya hatari, ebana, ku buryo ubu, anyways, tubisimbuke. Emera Imana ikunyuze mu kigeragezo, hari impamvu urimo uraca muri icyo kigeragezo. Icya mbere, Imana irashaka kwereka uwiriyo cyangwa se ubushobozi ifite. Icya kabiri, irashaka kukwereka ko bari abantu wishyizemo uvuga ngo ni inshuti zawe atari bo nshuti zawe, ahubwo abo watatekerezaga ko ari bo nshuti zawe batari bo, ari bo nshuti zawe z'ukuri. So emera Imana ikuyobore, mwana. Yego, uranyura muri icyo kigeragezo, ariko nukivamo uzavuga uti, uzavamo uri umuntu w'imbaraga, apana imbaraga physique, ariko muri make icyo kigeragezo urimo uracamo kizakwigisha kwizera Imana ko iyagucishije muri cya kindi cya mbere n'ikizakigucamo izakigucishamo. Uzavamo uvuga uti: "Ebana, abo nizeraga kabisa wapi, abo navuga ngo nizo nshuti magara, niyo naba ndimo ndanyura mu muriro twaba turi kumwe, wapi." Bamwe baseka na za muditso zikagaragara. Reka ikigeragezo kikudihe. Umwe azanyura aho undi aca aha, ntuzamenya aho bahunyuze. Nubona byose birangiye, uri mu mahoro, uri mu bisubizo, bazavuga ati: "E baba we," ati: "Twaragusengeye." Mwasengeye umuntu mutamuhamagara, mutamenya uko yaraye. Simvuze ngo mumenye uko yaraye mubifate kuri telefone mujye kubikorera publicité ati: "Kwa Christine byanze." Numenye uko umuntu ameze, gira icyo umufasha niba ubishoboye. Niba utabishoboye nabwo, jya ku mavi usaba Imana, irabishoboye. Videwo nari mbafitiye rero ubwo ni ukugira ngo mbereke cyangwa se twungurane intekerezo, umenye inshuti nyanshuti iyo ariyo. Reka Imana ikuyobore, reka kurira muri icyo kigeragezo, kuko nukizivamo uzavuga uti: "Imana warakoze." Gukora ibigeragezo byinshi Imana yacishijemo inyereka, ebana, hari byinshi nigiyemo kumenya inshuti zanjye. Izo nizeraga ko arizo nshuti zanjye, Imana yanyeretse abo aribo. Hari abo twamaranaga, ebana, buri mugoroba tukaba twicaye ahantu turimo turanywa icyayi, ariko ikigeragezo cyarankubise ntiwamenya n'aho baciye. Najya mbinginge rero, nshuti zanjye, senga Imana ikwereke inshuti zawe izo arizo. Reka kwizera umwana w'umuntu. Emera uce muri icyo kigeragezo urimo uracamo. Imana ikwereka inshuti zawe izo arizo, ikwereka uwo ariyo, uwiriyo, kuko ibyo tubonesha amaso ntabwo bihagije. Imana izakwiyereka n'uyiha umwanya. Ariko rero nanone reka kurira mu kigeragezo, uvuga uti: "Imana, urashaka kunyigisha iki muri iki kigeragezo? Ndi muri ihe shuri? Ndashaka kwiga iki? Urashaka kunyigisha iki?" Kuko ngewe ikintu cyose kinkubise ndavuga: "Mana," simvuga ngo kubera iki kirimo kirambaho, ndavuga nti: "Imana, urashaka kunyigisha iki muri iki kigeragezo ndimo ndashaka? Ni irihe shuri ndimo ubu ngubu?" Nawe rero, nshuti yanjye, umuntu urimo urareba iyi videwo, ikigeragezo cyose urimo uracamo uvuga uti: "Imana, urashaka ko niga iki hano?" Imana izabikwereka. Witinya, Imana muri kumwe. Witinya, Imana iragutabaye kandi iri kumwe nawe, nubwo utayibona muri icyo kigeragezo, muri uwo muraba urimo uracamo. Imana izakwigaragariza mu buryo bwayo yihariye. Sawa, Umwami abagire neza. Yari Christine Nyirahabimana. Bye guys.